Inzira iryoshye hano nyabagendwa mu Bugesera ku isantere, urabona ko ari ahantu muri VIP hatuwe hameze neza, manegisi yaho inzu ni iyi ngiyi, aya mazu yose arimo, ni amashuri ahegereye, niyo nguri kureba ikigo cy'amashuri. Ino miryango yose irimo. Ngira ngo uri kuhareba rwose ni imari ifatika. Iherereye hano mu Bugesera nyabagendwa hafi n'ikibuga cy'indege. Ngira ngo ubuyobozi nazo n'izindi zihari, ikaba ari iy'umuryango. Ngira ngo uri kureba. Iyi ni nimero yabifite ibyumba bitatu na salo. Ayo ni icyumba na salo, icyumba na salo. Ikigo cy'amashuri, santere nyendwa, nako ari ahantu kweri. VIP. Nyendwa uri kureba.